Igitondo cyiza twizere ukomeje kumererwa neza ni waramutse Rwanda ukomeje gukurikira aho uri hose turakwifuriza gutangira icyumweru neza iyi weekend waba waranyuze mu rusengero byaba ari amahoro ushobora kandi nawe kuba usengera iwawe mu rugo ntabwo bikubuza ko isengesho ryawe rigera ku Mana nk'uko uyizera kandi ukabona ibisubizo reka rero turebere hamwe ingingo iri kuvugwa cyane muri kino cyumweru dutangiye ni ingingo ijyanye no gufunga insengero 5,600 zimaze gufungwa mu Rwanda kuko zitujuje ibisabwa hamaze kuba rubwo insengero 5,600 hirya no hino mu gihugu zimaze gufungwa kubera ko tuzi ibisabwa nyuma y'uko urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB rutangije igenzura rigamije kureba uko insengero zihagaze muri iki kiganiro turareba impamvu y'iri genzura mu gihe nk'iki ngiki RGB bivuga ko insengero n'imisigiti bitubahirije ibiteganywa n'itegeko ndetse n'amabwiriza agenga imiryango ishingiye ku myemerere bita bihagarikwa ariko nanone nka sosiyete nyarwanda by'umwihariko ndagira ngo tuze no kuganira turebere hamwe sosiyete dukwiye ejo hazaza sosiyete dukwiye ejo hazaza urubyiruko abato nibabandi ashobora gufata umunsi wo kwa kabiri akavuga ngo ni umunsi wa korari mbere ya saa sita akaba ari korari nyuma ya saa sita akaba ari inama y'abadiyakoni izo ni imbaraga zakagombye kuba ziteza imbere igihugu ese turareba umwanya duhereza ijambo ry'imana duha ijambo ry'imana duha abavugabutumwa duha ubuhanuzi ibyo byose tubirebere hamwe ese umunyarwanda twifuza ejo hazaza udasengera mu buvumo yategurwa te kuri ubu umunyarwanda utayoboka ababeshyi ngo barahanura yatangira gutegurwa te duhereye ubu ngubu umunyarwanda utabeshywa ngo niyahura arahabwa umugisha cyangwa se arasanganirwa n'abamarayika bitewe n'imyumvire cyangwa se n'uwamuganirije muri studio rero reka twakire umuyobozi mukuru wa RGB Usta Kayitesi igitondo cyiza yego namwe reka twakire Albert Baudouin Twizerimana ni umuhuzabikorwa wa Pax Press igitondo cyiza Baudouin ngaramutse neza namwe ku cyumweru wagiye gusenga Baudouin uracyagira umwanya ukayikwicara mu rusengero nagiye gusenga yego ejo ngo harabari no kubatizwa no guhabwa amasakramenti no gusezerana no gusezerana yego uwo ni umumaro umwe wa dufite amina dukesha kuba insengero ziteguye neza CEO muri RGB navuga ngo iyi gahunda mwayiteguye ryari navuga nti ese kubera iki bikozwe ubu ngubu murakoze cyane muri se ubundi zimwe mu nshingano zacu zihoraho yego ni ukugenzura imikorere y'imiryango ishingiye ku myemerere imiryango itari ya leta ndetse n'imitwe ya politiki yes birumvikana rero ko tuba dufite igihe cyo gukora umwaka ushize urangira twahamagaye abahagarariye ihuriro ry'abakora muri uyu mwuga w'imyemerere abafite insengero abafite imizigiti kuko itegeko tugenderaho ryagiyeho muri 2018 yego ryari ryaratanze kugeza mu kwa cyenda k'umwaka ushize kugira ngo babe bujuje noneho byose by'itegeko risaba ubundi ryari ryaratanze mu mwaka umwe ngo babe bujuje iby'ibanze ariko riravuga ngo ku bijyanye n'amashuri bahawe igihe cy'imyaka itanu iyo myaka itanu rero yarangiye umwaka ushize hanyuma urumva twagomba gutegura gahunda y'ibikorwa dukorana inama nabo turababwira tuti rero mugende mwigenzure mugende muduhe ibyanyuma hanyuma dushobore gukurikirana yego birumvikana rero muri iki gihe uretse kuba byari bisanzwe ari gahunda ikorwa kuko buri gihe buri gihe turagenzura buri gihe turagenzura nizo nshingano mu nzego dufite ku kazi dufite division ishinzwe monitoring and evaluation ikora buri munsi ibyo birumvikana rero hari icyo ariko hari n'ukuri kuri tere hirya no hino mu buvumo wasanze ubuvumo burenga 100 abantu na za nsengero barazivuyemo
bibera mu buvumo bibera mu byo bita ubutayu bibera ahantu hatariho ubona baragiye gushakira imana ahantu hagoye cyane wenda icyo nicyo abantu bakwiriye gusubiraho kuki abantu bashaka imana nkaho itari hose kuko uko njya numva bavuga kwiza nuko imana ibera hose cyarimo iyo ugiye kwishaka mu buvumo ugiye kwishaka ikihe gice cyayo yego hari rero n'insengero murabizi ko subugusa dusura insengero tukazikurikirana hari n'insengero zigaragaraho mu byukuri kuba zarataye ireme rya mbere twafashe igihe tubigisha ibikwiriye gukorwa na mbere hose ariko ugasanga hari izo zataye ireme hari izindi zagiye zivuka ukagira ngo ni nk'ibihumyo ntizivutse ku buryo bwemewe n'amategeko nta wuzihaye uburenganzira ariko abantu baratangiye ngo ni icyumba cy'amasengesho baratangiye mu by'ukuri bakorera ahatemewe itegeko tugenderaho rifite aho rivuga hemewe gusengera hujuje ibisabwa iyo niyo mpamvu rero uko ko abantu bahitamo gukora ku buryo butemewe n'amategeko bagakorera ahatemewe n'amategeko iyo mibare wavuze imaze no kwiyongeraho ntabwo bikwiye ko abanyarwanda twahisemo kuba igihugu kigendera ku mategeko iyo ni amahitamo yacu akomeye buri kintu gikorwa uko gikwiye rero nagira ngo mvuge ngo kubera iki gihe kubera ko bikwiriye kuba bibaho buri gihe tugize imana bakora ibyo amategeko ateganya nabwo ntituzareka kugenzura kuko ni inshingano zacu tugenzura ibyo bakora tugenzura uburyo babikora tugenzura rimwe na rimwe iyo binadushobokeye ibyo babwira abanyarwanda kandi dukwiriye kuba tunabigenzura izo ni inshingano zacu ibyo babwira abanyarwanda izo ni inshingano zacu yego Baudouin turebe muri sosiyete kuko amategeko yagomba gukurikizwa sosiyete nyarwanda mu ibarurisho mibare imibare minini igaragaza ko turi abakristo turi abemera imana iyi ni imibare yo mu myaka nk'ibiri ishize ariko nanone wareba ugasanga abanyarwanda kuva na kera bemeraga imana nubwo buhanuzi butarabaho kuki twisanze mu buvumo no mu butayu kuki turi gushakira imana ahantu hagoye cyane urakoze cyane Maurice ntabwo uri umuvuga butumwa nanabuvuga ariko nabishobora yego ndakeka ko kuba abanyarwanda turi abenshi barimo kwisanga bashakira imana ahakomeye n'uruhare rubi rw'ababayobora n'uruhare rubi rw'ababayobora baba avugabutumwa baba bashumba twita abashumba muri iyi minsi cyangwa bita abashumba mu by'ukuri nkeka ko ibyo dukunda kuvuga barafatira abantu mu ntege nke zabo intege nke mu ntege nke zabo ni ukuvuga ngo mu by'ukuri uko wabivuze abanyarwanda ni abantu bemera imana bazi ko imana ariyo ibakorera byinshi bishoboka kuvuga ngo niyo ishobora byose niyo irera niyo itunga niyo igira gute uko kwizera k'umuntu kiremwa muntu cyangwa umunyarwanda yumva ko imana ikora byose iyo umubwiye noneho ko ayibona ahangaha ahita yihuta kugira ngo abone ibyo abinashaka uravuga ati byara harira imana noneho abana bamara kuburara bamara kumurwarana bakaba bati ariko imana wibona mu buvumo turashaka imana cyangwa turashaka ibitangaza turakurikira ubuhanuzi ibyo nkubwira nyine njye namanawe kubera ko natangiye mvuga ngo ni akazi kabi kaba abashumba nabo bavuga ubutumwa ubwo buhanuzi nyine bababwira babereka babumvisha ko mu by'ukuri babona imana niho biza niho bihutira niho batuma bafata ba bandi nyamara mu by'ukuri abo banyarwanda bashaka imana bashaka ibisubizo byabo ku mana baribagirwa uruhare rwabo abavugabutumwa babibagize uruhare rwabo mu mibereho babigize uruhare rwabo mu gushaka imana mu by'ukuri bakabereka ko imana niba barayibona vuba hanyuma byose bikemuke urakoze nyemerera nakire mugenzi wanjye Christine ari Huye kuko iyi ni ingingo iri kuvugwa mu bice bitandukanye by'igihugu ndaza kugikoresha uburyo bushoboka nyiri mu bice bitandukanye aho biza kunshobokera kamera za RBA bari kumpamagara Christine waramutseho waramutse neza Maurice mbwira ubuvumo cyangwa se ubutayu bushobora kuba buri aho ngaho muri Huye abantu bajya gusengeramo bashaka imana cyangwa ibitangaza ariko mu buryo bugoye
Murakoze cyane nkuko bivuze ndi mu karere ka Huye nko ku munsi weje ku cyumweru by'umwihariko niho usanga hari abakristo benshi bajya gusenga mu nsengero zitandukanye mu matorero atandukanye hano mu karere ka Huye nko ku munsi weje rero ku cyumweru nkuko byari byifashe wasangaga hirya no hino hari abakristo batunguwe no kumva yuko insengero zifunze bamaze kuhagera hari abari bamaze kubimenya mbere binyuze ku mbuga nkoranyambaga babaho batari biriwe bajyayo ariko abenshi bat abashije kubimenya baragendaga bagera ku nsengero bagasanga zirafunze ukabona babaye nk'abatunguwe no gusanga urusengero rufunze batari babizi rero ku munsi we karame yes insengero zafunzwe kuko zitujuje amategeko n'amabwiriza hari byinshi turi buganireho hano byakagombye kuba bigenderwaho ndavuga nti ni he hantu aho ngaho muri Huye abantu ubona abaturage bajya gusengera kandi hashyira ubuzima bwabo mu kaga Murakoze cyane no mu karere ka Huye cyangwa se no mu bindi bice by'akarere ka Huye n'intara y'Amajyepfo muri rusange hari ahantu henshi hagiye hatandukanye wasangaga abantu bajya gusengera haba ku misozi haba mu buvumo aho hose usanga hahari mu by'ukuri bitewe n'imyiza ayihuye muri Butare hari ubuvumo buhari muri Huye nta buhari hari ishyamba rihari ubona riteye ubwoba abantu bajya gusengeramo ku buryo byashyira ubuzima bwa mukaga Nko mu majyepfo ahari hakunze gusengerwa hazwi nka Kanyarira ni muri Ruhango warahageze ahandi hasengerwaga n'ikinyamakara Wowe warahageze urahaza aho Kanyarira Yego narahageze Duhishusho ya Kanyarira ukuntu yifashe haba hameze gute Yego amasengesho yahatangira ryari kubera iki ariho bajya buri munsi Haba ibihe bitangaza nka Kanyarira nguhaye nk'ishusho yaho ukuntu hameze n'ahantu ku musozi uteyeho ishyamba igice kimwe kiryo shyamba kigiye kirimo n'ibitare cyangwa se amabuye manini cyane aho usanga abagiye gusenga muri uwo musozi kuva kuri uwo musozi aho uwo musozi utangirira uzamuka n'ahantu hari umugezi bambuka umugezi bamara kwambuka umugezi bagatangira guterera wa musozi w'ishyamba ni umusozi utagendwaho n'ibinyabiziga byumvikana yuko ibinyabiziga babisiga munsi y'umusozi bakazamuka bakajya gusengera ku musozi umubyeyi wafite umwana ese hari rero amusigamo ayo mazi ngo n'amazi y'umugisha niki gihari giteye gituma ayo mazi bahita y'umugisha bitewe n'imyizerere y'abantu hari abakubwira ngo jyewe kujya gusengera mu butayu na Yesu yagiye gusengera mu butayu ngomba gutera ikirenge mu cya Yesu buri wese bitewe n'imyemerere ye aravuga kukina ntagenda nkihererana n'Imana ahantu runaka kugira ngo mbashe kugeza ibyifuzo byanjye kugira ngo gusenga kwanjye kugere ku Mana bitewe n'imyizerere y'abantu hari n'uvuga ngo njye ntabona urusengero nta handi hantu nzajya hari n'uvuga yuko urusengero ari umutima we rero bitewe n'imyizerere ya buri wese nicyo gituma abanyarwanda bavuga ngo njye ngiye kujya gusengera mu butayu kamera za Arabiye zigeze kuhagera muhageze niba iki mwabonye bitunguranye byashyira ubuzima bw'abaturage mu kaga Ikintu gishobora gushyira ubuzima bw'abantu mu kaga nkanjye nigeze kuhajyana n'ahantu nigeze gukora tumenye igihugu ikintu gishobora gushyira ubuzima bw'abantu mu kaga bitewe n'uwo musozi ukuntu hanamye umuntu ashobora kumanuka akaba yatogoka akagwa mu kabande akaba yagwa muri wa mugezi ngira ngo n'ubuhamya bw'abantu bagiye baduha ndetse n'ubuyobozi bwagaragazaga ko uwo mugezi wagiye ugwamo abantu bitewe n'uko yamanutse hejuru ku musozi atazi kaho hantu hari umugezi bikarangira guyemo no kuri uwo musozi rero urumva n'ahantu harehare ushobora kugenda nko mu gihe cy'imvura imvura yagwa ntiwabona aho wugama cyangwa se bamwe bakaba banahamara iminsi basenga ugasanga bahiciwe n'inzara Christine turacyari kumwe ntuje kure muri no minota dufite ushake umuyobozi nk'umwe w'idini aho ngaho muri Huye ndetse n'inzego z'umutekano muri aka kanya turi kumwe ndi kumwe na pasteri Mutunzi Dieudonné n'umuyobozi cyangwa se n'umushumba w'itorero Methodiste Libre mu Rwanda itorero ry'ingoma urusengero rwe ruri mu zafunzwe cyangwa rurakora rurafunze kugeza ubu mu karere ka Huye insengero nyinshi zirafunze usibye no mu karere ka Huye gusa no mu ntara y'Amajyepfo muri rusange insengero nyinshi zirafunze urusengero rw'amubwiye ko rufunzwe kubera iki ni iyihe mpamvu reka tumwakire pasteur namwe urusengero rwanyu rwa Methodiste Libre rurafunze ese mwebwe bababwiye ko impamvu babafungiye urusengero ndi kurubona rurafunze imiryango irafunze ni ukubera iki bababwiye ko namwe babafungiye batubwiye ibintu bigera kuri bine bituma urusengero rwacu rufungwa icyambere ni parking mubwira azamura ijwi ntago tumumva neza igitondo kiza pasteur wakongera ijwi
icyambere ni parking ntoya icyakabiri toilette ziri hano hari izindi zari imbere hariya zasenyutse ko turubaka izindi baravanga ubwiherero ni buke cyagatatu ibifata amajwi kugira ngo ndagere ku baturanyi nabyo ntibihagije ndabihari icyakane tufite kizimyamoto ariko ni ntoya tugomba gushaka ifite imbaraga nini Christine yego ngira ngo pasteur ari gusobanura yuko yakira abantu bangahe buri cyumweru iyo urusengero rwo rwuzuye cyane abafite abantu bangahe urusengero rwawe yo rwuzuye uba wakiriye abantu bangana iki rwuzuye neza twebwe tugira abantu bagera ku 2,200 afite imiryango y'ubwiherero bungana iki kubagabo n'abagore dufite ibihumbi bigera ku 5,000 ni ukuvuga ngo mufite ubwiherero bungana iki wenda imiryango y'abagore n'ingahe y'abagabo yo n'ingahe twari dufite imiryango y'abagore 6 n'iy'abagabo 6 ariko 12 mu toilette yo hirya irasenyuka ubu ni ingahe ikora ubu hasigaye umuryango umwe w'abadamu n'uw'abagabo umwe ni ukuvuga ngo kugeza ubu ngubu imiryango ya toilette bafite ikora neza n'ibiryo umwe w'abagabo ndetse n'undi w'abagore kuri we arumva kuba yafungiye urusengero agiye gukora iki yego nk'itorero Methodiste Libre mu Rwanda by'umwihariko paruwase ya Ngoma mugiye gukora iki nyuma yuko mufungiwe imiryango mufungiwe urusengero bitewe n'izo mpamvu nye watubwiye mutujuje mugiye gukora iki urabona muri ntango batwamaze kushiraho icyakabiri uno munsi turazanye kizimyamoto ifite imbaraga cyagatatu toilette uno munsi turashiraho beton irahirya muraza kuhagera muhari muyirebe cyakane tugiye gushaka uburyo twakongera parking ikajare haruguru tugashyiraho amapave ndetse no gushaka uburyo twafata amajwi urakoze cyane Christine yego Maurice ngira ngo ibyo ni bimwe mu byo bagarukaho mbere yuko tukurekura mbere yuko tukurekura kwa kwa na bagenzi bawe bandi bari kumpamagara nshaka kuvugana nabo tuganire gato kubijyanye no gushakira Imana ahantu hakomeye umukristo we amahitamo kujya ku musozi wa Kanyarira mu mvura kuzuba ahetse umwana cyangwa se gusengera iwe mu rugo cyangwa akaza ku cyumweru mu rusengero abafasha iki Christine Pastor ngira ngo abakristo hari abahitamo gusengera mu nsengero hari n'abayoboke banyu bavuga ngo ngiye kujya gusengera ku musozi cyangwa se nsengere mu rugo aba bantu mubafasha iki mu myumvire kugira ngo bashake Imana ahantu badashobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga ntabwo twebwe Methodiste mushingano dufite kujya kwigisha abakristo bacu ntabasengera ku misozi ntabwo tubyemera yuko abantu bagomba gusengera ku misozi basengera mu rusengero wumva naniwe kuza ku rusengero arwaye agasengera mu rugo iwiwe nk'ubu ku bataje gusenga basengeye mu ngo iwabo yego angira ngo nkuko pasteur abisobanura ntabwo abapasteur babwira abakristo babo ngo mujye gusengera mu butayu cyangwa se mujye gusengera mu buvumo ahubwo umukristo we niwe uvuga ngo bitewe n'ibibazo byanjye byandemereye numva nshaka ahantu njya kwihererana n'Imana nkaba nasenga ariko ntabwo ari uko ari abashumba b'itorero bababwira ngo njya gusengera ahantu runaka ashobora gushyira ubuzima bwawe mu kaga ndagushimye cyane Christine Huye byanga bikunda turaza no kugira imusanze hakunze kuvugwa gusengera mu bitare hahandi umuntu ajya mu kuzimu agiye gushaka Imana muri RGB ni mu mufite inshingano ni mu muganira n'aba bapasiteri ariko ibyo twumvisha ihuye byo ku bantu 1,000 barenga ubwiherero bubiri hari kigomba gukorwa reka turebe ibijyanye no gusakaza ubutumwa bwiza content muyigenzura gute ko muravuga muti tureba nibivugwa ego murakoze Maurice ubusanzwe yaba abantu bubahirizaga ibyo batuhaye yes kuko buriya mu bintu dusaba umuryango ushingiye ku mwemerere uzigisha n'abantu mbere yuko batangira badushyikiriza ibyo bita inyandiko yerekana imyemerere yabo statement of faith iyo statement of faith yerekana ibyo bemera akenshi kanerekana n'ibyo bakora ikibazo rero kiba hehe ikibazo kiba yuko ibyo barabivuga barangiza bakifata nk'aho bidahagije hari ibintu bibiri birimo
hari koko amatorero mwitorera imbere abantu basa nkaho bahaba bakava kuri statement of faith yes. bagatangira kuvuga ibindi ngira ngo kugira ngo bakurure imbaraga nyinshi cyangwa bakurure abantu benshi ugomba kwigisha bijyanye n'ibigezweho iyo ababigishaga ibijyanye n'ibigezweho ariko hari ubwo babyigisha mu buryo butanagezweho ibigezweho n'ubuhanuzi butanga ibitangaze kugira ibitangaze kugira ibigezweho yes. ujyana abantu kanyarira ntago ari byo ariko tuvuge no ku kindi cya kabiri harimo n'abantu bahisemo gusohoka mu matorero bagafata ubwo buryo ngiye mbona rin manipulation waruzi ko hari umuntu ushobora kuzunguruka imyemerere runaka insengero runaka ashaka ubuhanuzi bumuhi ibitangaza bijyanye n'ibibazo afite ahubwo aho niho hari ikibazo yego ikibazo ngira ngo abasenga njya numva muri bibiliya bavuga ngo Yesu yarababwiye ngo bya Kayisari babihe Kayisari kandi iyo bibiliya nanone iravuga ngo udakora no kurya ntakarye yes ngira ngo abantu bakwiye guhugurwa bakamenya ko gusenga ari imibanire n'Imana abanyamadini benshi bari kuvuga abayobozi b'amatorero kuri ubu ngo bari kuvuga bati muri irengagiza ahantu Rwanda rwavanywe n'amasengesho urabasubiza icyo kakaye murakoze cyane ariko turabizi ko amasengesho adafite ibikorwa ntacyo yagira atanga ntabwo genocide yahagaritswe n'igitangaza gusa guhagarika genocide yakorewe abatutsi byasabye ingabo zitanze zikabamo nizipfa yes ntabwo turi mu gihe umuntu yicara mu cyumba agasenga ibiryo bikwikubita hasi bikaza turabyuka tukajya gukora Maurice nicyo gituma uri ahangaha kuri televiziyo ya masaha yes. ibyo rero nibyo abantu bagomba guhugurwa kwemera Imana no kubaho Imana ifite ubushobozi bwabyo ikora ariko Imana ntitegekwa gukora Imana igomba kubizura u Rwanda ariko abanyarwanda bagomba kumenya ko ari abanyarwanda aribo bazarukorera bakaruteza imbere kuvuga rero ngo kandi cya kabiri muri se kiri ukuri nta guhahagaritwa amasengesho na rimwe nta dini zifatika zikora ibyubahiriza amategeko zahagaritswe Godwe yakubwiye ngo yasenze Pasteur Uriya wakubwiye ko yakira abantu barenga igihumbi bakaba bafite ubwiherero kamwe ku bagabo kamwe ku bagore kandi akenshi baba mu rusengero amasaha arenze abiri ntabwo aho hantu haberanye n'umunyarwanda twifuza ntihaberanye n'umuntu ufite agaciro bivuze iki rero hafunzwe abo bose birengagije cyangwa barenze ku mategeko hafunzwe aho hose hatujuje yaba byashobokaga ngo habe hose nyine hatujuje ibisabwa kandi ikigambiriwe naho ikigambiriwe ni ukuvuga ngo ukwiriye gukora koko itegeko nshinga ryacu mu ngingo ya 37 yubahiriza uburenganzira bwo gusenga no kwihitira mwaho usenga ariko nanone rikavuga ngo bikorwa ku buryo buteganywa n'amategeko uru Rwanda rwashyizeho itegeko ryihariye rirebana n'imiryango ishingiye ku myemerere rivuga ibyo bagomba kuzuzwa mbere y'uko bikora rivuga aho bagomba gusengera uko hagomba kuba hateye n'ibisabwa kugira ngo bihemererwe gusenga ikirimo gukorwa muri iri genzura ryishingiye ku kutubahiriza ibyo by'ingenzi ibyo itegeko ryashyizeho kugira ngo umvishe uko bivuga ati twebwe amajwi yacu ntituyafata ku buryo abangamira abaturage eh hey, agomba gucuranga ku buryo no hakurya bumva ku rusengero rwateranye abandi bakabyuka ariko muri aba baturanye muri aba baturanye harimo umuganga warayivura ukeneye kuruhuka kugira ngo ajye kuvura abandi nanone yego harimo abantu benshi twese twirirwa dukora dukeneye kuruhuka mu masaha yacu yo kuruhuka ariko manywa hari abandi barara bakora ariko urusaku narwo rubuza umutekano urakoze Baudouin amuvuga butumwe ari kuvuga ngo imyaka 30 ishize uru Rwanda rwabagaho ku masengesho uwo muntu mwakwemeranya cyangwa aratera ubwoba turabyemeranya turemeranya ko amasengesho hari icyo akemura hari atuma abantu babana neza atuma sosiyete ibaho neza ariko nanone ndaza kubafata nk'iterabwoba kugira ngo avuge ngo nimutureke dukore ibyo dushaka siwe ne uzivuga ngira ngo ni mu ivamavanjiri yose dufite muri Bibiliya hari aho bazaniye Yesu ngo igicere bavuga ati ese dukomeze dutange imisoro ya Kayizari Kayizari ni ukuvuga ubuyobozi bw'igihugu muri rusange arabwira ati muze igicere turebe baragenda cyati hari hundi batero Kayizari ati byakaze muri Kayizari ibyimura mu bihimana no kuvuga ngo amategeko niyubahirizwe niba muri gihe mu gihugu muheza amategeko
yaho hanyuma ni by'Imana nayo ifite ibyo basaba mu bikore ntabwo rero mu byukuri kuvuga ngo igihugu cyabaye mu masengesho ntabwo gishobora kuba mu masengesho abagabo n'abagore babyukira mu rusengero kuwa mbere kujya ku cyumweru iki gihugu ntabwo cyabaho Baudouin arumbwiye ngo rega ngo na Yesu ngo hari ahantu mu rusengero yigeze kugera abona akavuyo ngo ibintu ngo abikorana imbaraga yarabakubise ahubwo yarabakubita ibindi arabimena ngo kwa ko yarasanze inzu yitiriwe isengesho yes. Yarahindutse business exactly. Tuganire gato kubijyanye n'ubuhanuzi ariko bugaragaramo icyo nakwita ubupfumu bwambaye umweru kuko ndafata credit ka business ka mbere nshoyemo kagashya banki iri kumbarira hajya mu rusengero runaka kugira ngo bampanurire ko byiburaye ndi sigaranye nshobora kubona umugisha nkajya nahandi kubera kwenda ubuhanuzi butajyanye n'ibyo ngibyo ahandi njye bagahita bambwira batahubwo ubonye visa ugiburaye kuko muvu hari agafaranga ugahita noneho utangira gushaka visa ya mafaranga agashira na visa itabonetse ubuhanuzi buri mu buyobe kuri kino gihe ubona gute ubuhanuzi bugamije ubucuruzi ubuhanuzi bugamije ubushukanye ndumva twaregeze gukoraho n'ibiganiro bitarukanye mu itangazamakuru dukora inkuru zitandukanye hari abantu benshi twaganiraga babireberamo neza kandi bafite aho babagamiye bavuga ati birakwiye ko inzego z'umutekano police RIB batanya gukurikirana abavuga butumwa siho yahoze avuga ukuntu bagenzura content bagenzura ibyo abavuga butumwa bavuga sinibaza ko abavuga butumwa batanga statement of belief ye avuga ati twebwe tuzanye itorero rikora ibitangaza abantu bakabona amafaranga ntawe urabitangaza ntawe uravuga ngo tuzanye twebwe itorero ryacu rizanye kuvura indwara z'umubiri cyangwa zo mu mutwe aba arabitangaza byose babihimba ari uko bamaze kubona abayoboke hafi aho ngaho kugira ngo bafatire muri bwa bushobozi buke bwabo n'imyumvire yabo mu byukuri rero ngeka ko kuvuga ngo abaturage abakristo bagiye kwicara abasenge babone ibitangaza se hari bingahe Yesu niwe wigeze kubabwira ati niba mwakwaga ibitangaza mwabwira umusungu w'imuke ugiye kutura hariya ntawe urabishobora ibitangaza biri hari ni ibihe ibitangaza bihari ni ukuvuga ngo umuntu yagiye yakize gukira indwara bisaba ko umuntu ajya gutonda umurongo ajya gusegera hadashoboka nkeka mu by'ukuri ko abanyarwanda nabo bakwiye guhindura imyumvire urakoze Baudouin turavuga gutyo mu gihe ku munsi muri no weekend tuvuyemo hari amasakramento hari ubukwe ibintu ngo bishobora kuba byabangamiwe tubirebe muri rusange mu bijyanye n'imibereho myiza ya sosiyete uruhare rw'amadini ni uruhe muri rusange kuko turabatirisha tugatanga amasakramentu mu buryo butandukanye ibyo byose iyo bihuye n'uyu mukwabu umukristo abyitwa remate yego icya mbere buriya duhere ku kintu uriya munyamakuru warihuye yavuze yego kuvuga ngo abakristo baje bagira ku rusengero bataramenye ko rusenze rufunze baranabimenye ku mbuga nkoranyambaga bariho ubundi umushumba ashobora kuba ameze atyo niba kwitoreraho usengera ari iwanyu mu buryo bwo gusenga ukuyobora akaba adashobora kukumenyesha ko mu minsi irindwi wafunye utazasanga hakinguye urumva ko hatarimo ikibazo ni icyuho ngira ngo aho niho hari icyuho nta muntu nta dini ryafunzwe ryose yego kandi urebye uko amadini angana aho dutuye ni menshi araruta n'amashuri yes kuba umuntu adashobora gutanga amasakramento hari aha hafunze hari hariya hadafunze nabyo ni ugutanga serivisi itanoze ngira ngo niba hari abagize ibibazo mu by'ukuri ku byo bemera banakora kubera yuko inzu kanaka y'isengero yari ifunze umuyobozi we w'idini akaba atarashoboye kuvugana n'urusengero byegeranye rwabo akaba atarashoboye kuza kumuhera isakaramentu aho ari ubwo mu by'ukuri ubwabyo haba harimo ikibazo cy'imikorere ariko twumve ikintu gikomeye ntabwo kuba ufite uburenganzira bwo kubona isakaramentu biguha uburenganzira bwo kuribonera hadakwiye niba umuyobozi wawe w'itorero yari abizi ko akora ku buryo butemewe n'amategeko byaba bisa nko kuvuga ngo umuntu ushonje afite uburenganzira bwo kurya ibyo yibye ntago ari byo ni ngombwa yuko abantu bahabwa ibyo by'ibanze ariko ukansubire no ku kindi mu by'ukuri iyo urebye amadini menshi dufite muri iki gihugu
hari ibikorwa byinshi byiza bihari 54% kwijana y'amashuri abanza na ya secondaire yewe nibigeze muri kaminuza dufite kaminuza zirenga 10 zashyizweho n'amadini zashyizweho n'imiryango ishingiye ku myemerere ni nacyo gituma u Rwanda rwashyizeho itegeko kuko u Rwanda rubemera nk'abafatanya bikorwa ikindi buri iyo bagiye kwiyandikisha wenda kugira ngo abantu bajye banabisobanukirwa idini riragenda rikajya ku karere rikabasaba urwandiko rwita urwandiko rw'ubufatanya bikorwa mbere yuko baza muri RGB yego urwo rwandiko barubona bamaze gutanga ibyo berekana bazakora binasubiza ibibazo byo muri societe yacu byubakiye kucyo ako karere kifuza kugeza ku banyarwanda nacyo cyubakiye kucyo abanyarwanda bifuza kubabo mu gihe kiri imbere ibyinshi rero birimo kuba nk'ibyo turimo kuvuga mu byukuri nahabaye kurangara kandi watanze urugero rwa Yesu cyagihe yakubitaga abantu akabakura mu rusengero biragaragara ngira ngo nicyo gituma biri no muri bibiri icyo gihe ko abantu bajya bafata urusengero bakarugira icyo rutakabaye bakarugira isoko Imana rero yahaye ubwenge bagacuruza ubuhanuzi Imana yahaye ubwenge ubuyobozi bw'u Rwanda twifuza ko abantu basenga bibahesha agaciro bihesha agaciro igihugu cyacu kuko umunyarwanda twubaka iyo urebye icyerekezo 2050 mu ijambo ry'ibanze rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika hazamo kuvuga ngo ntitunyuzwe n'abo turi bo ahubwo turifuza kuba abanyarwanda bashoboye bafite ubuzima bwiza kandi bafite ubushobozi banafite agaciro akavuga ngo nibande bazabidufashamo imiryango ishingiye ku myemerere iravuzwe neza hanyuma twabonye gukerekezo 2050 ni inzira yo kugera kuri abo twifuza imisengere rero ivuguruza ibyo nta nubwo mu gihe iyo umuntu atashobora kumugeza mu Rwanda ntago wamugeza mu ijuru u Rwanda twifuza rufite akantu kansubiremo neza umuntu udashoboye kumugeza mu Rwanda ukamwicarana mu karere ka Muhanga ntashoboye kujya mu rusengero rwa Muhanga akajya kanyarira agafata risiki bamwe bakagwayo yego muri iyi weekend mwarabibonye hari uwaguye mu mazi ngo arabatizwa ibyo bintu bidashutuma umuntu ashobora kuba umunyarwanda ufite agaciro utamugeza mu Rwanda ngo abe umunyarwanda wemye ngewe numva utamugeza mu ijoro pe mu ijoro namugezayo by the way Pax Press mbibuka akenshi mukorane inteko z'abaturage munsi y'igiti ahantu habaga hari igicucu yego hari ahantu ugeze ubona urusengero insengero hari byibura na karima k'igikoni ka demonstration ku buryo bwira abaturage uti nyamuneka mu kurwanya indyo mbi no kugwingira doruko bahinga imboga doruko baziteka doruko isuka ikorwa doruko cyangwa ni ibitangaza gusa urakoze ndibuka ni sinibuka umwaka neza ko ahantu twagikore ndahibukaho twakoze ikiganiro n'abaturage tuvuga ku matorero n'amadini icyo nibuka hari umukecuru wavugaga ati atari ko abataba pastor ntibagira impuhwe ati baze ko nange basaba amaturo ati baze ko nange basaba amaturo yagaragazaga mu byukuri ati jewe bantangira retiranyishura mitweli iranyishurira iki byose sinishoboye ariko pasteur arasaba amaturo mu byukuri ugasanga icyo yagaragaza ko abavuga batunga batagira nimubeza batishoboye mu byukuri ibintu byose basa n'ababigurisha kurusha uko leta n'uno yibafasha ibyo mu byukuri ugasanga abaturage bwabo n'amatorero akwiye bwabuhuza njye njavuga ngo akwiye kongera kuza uko RGB bwangira iragenzura ikwiye kuzajya bicanya ikareba mu pasteur n'abakristo be bakicira mu itorero bakumva uko bigisha kandi uko akabaza atoje ko tumumwakira mute kubera ko mu byukuri harimo ubwese kuri ubu garagara bwagiye bugaragara nyamara abaturage barakomeza bakabukurikira ubwo bagumye kuyoborwa bodwe nyemera noneho tuze mu biri gusabwa CEO muragenda mureba ibiki amategeko asaba urusengero rwujuje ibisabwa nibihe yandi kibazo cyaka ibyo mureba mu mugi ni nabyo mureba mu cyaro handi twavugaga nawe akwiriye kugira ubutumwa bwiza yego ibisabwa byibanze yes ubundi bishingiye ku bintu bitatu icya mbere gikomeye ni ikirebana naho abantu bakorera yego imyubakire yaho bari hari bisabwa bishingiye kuho batuye ni nako itegeko rivuga yego kububahiriza ibijyanye n'imyubakire yaho batuye urugero nk'ari yahuye ziransengero turi kubona buriya ntago zahawe occupation permit ntago zubatswe bikurikije amategeko
zagombye ntabwo byo biragaragara ko atari byo kubera yuko nta kuntu wagira toilette imwe yego cyangwa ebyiri occupation permit uyifite gusa wenda twibuke ko hari amatorero menshi yubatswe kera yego mu magenzura bitugaragariza ko ibyo batabifite akaba ni mu byukuri abantu bareke kumva ko dukenera urupapuro gusa yego nibyombi hakenerwa urupapuro kumyubakire ariko hagakenyera no kureba uko ahantu hameze hanateye yes inzu y'urusengero muri iri tegeko isaba ko igomba kuba ifite uburyo bufata amajwi gufata amajwi reka tunabyita ukundi gufata amajwi no kurinda abantu rusako araba ari mw'imbere hari urwego kandi abantu babyumve nuko abagore benshi mubona bazana abana babahetse yes ruriya rusako rusohoka rukajya kubyutsa umuturanyi uri muri metero zingahe cyangwa rimwe na rimwe uri mu kilometre rwa ruhinja turimo kurera mu rusengero urwo rusaku bwa yamatwe yarwo kuko azarubasha tubitekereze tuvuge ngo ese ubundi abari mu rusengero rurenga rugasakuriza hanze bo bari bazima hariho amabwiriza avuga ibipimo by'urusaku rwemewe imbere n'urusaku rwemewe uvuye mu rusengero imwe ari n'urusaku rutuma abantu badashobora kugira ibibazo by'ubuzima byumvikane ko umuntu asabwa kw'amajwi ye atarenga yego hari abo bisaba kubaka nk'uko iyi studio yubatse bitewe naho urusengero ruri bitewe n'amabwiriza arebana n'imyubakire yaho bari hari nabo bisaba kugabanya imfata amajwi zabo kugabanya uburyo ingoma zabo zivuga kuko ntago zivuze rega ubundi ushatse kuyivugiriza ku murishyo muto wabikora cyo ni kimwe icya kabiri hagomba kuba hari umurinda nkuba tubyite muri rusange ibintu bituma abantu batahungabana haramutse hari igiteye icya gatatu gikomeye hagomba kuba hari ubwiherero buhagije kugira ngo abantu bangana gutyo urujya n'uruza batanandurira ubwiherero buhagije n'isuku ihagije batanahandurira nibindi bikeya bigenda byiyongera kuri ibyo bijyanye n'ubwiza bijyanye n'isuku urusengero ruri mu mujyi wa Huye cyangwa se mu mujyi wa Kigali ibyo ruzasabwa nibyo urusengero ruri Ngororero mu gasantere runaka bizasabwa urusengero ruri mu mujyi wa Huye yego ururi mu mujyi wa Kigali n'uri Ngororero mu gasantere bisabwa kuba byujuje ibijyanye n'imyubakire yaho biri nta rusengero rwemerewe kugira urusaku rurenga rushobora kugira nabi aho abo basengana rurenga rushobora kugira nabi hanze gusa aho bitandukanira nihe uwi Kigali bishobora kumusaba kubaka bya bindi bakoresha amatera bakoresha ekipima zikomeye uwa Ngororero nawe afite inshingano yo kudasakuza yo kutagira amajwi arenga uburyo bikora bijyanye n'imyubakire ya Ngororero nta hantu muri iki gihugu hatari inzego zirebana n'imyubakire aho niho bitandukanira ariko igisabwa n'itegeko cyavuze iri tegeko ryavuze yuko ku bijyanye n'imyubakire hubahirizwa ibisabwa mu myubakire yaho agace urusengero rurimo ibyo rero abantu babyumve gutyo ntago basaba ko buri hantu hagiye matera kuko gufata amajwi hari ubwo bivuga kutayakoresha dufite inzego z'abantu basenga mu buryo bucecetse cyane abo ntiwabafungira kubera urusaku kuko nabo ubwabo ntibarwemera mu myemerere yabo so icyo ngicyo ni ikintu kigereranywa bishingiye n'aho abantu batuye yego navugaga kubisabwa bindi uretse ibyo byaho gusengera nuko hameze ubundi ikindi gisabwa n'ubuyobozi n'amashuri y'ubuyobozi tegeko rivuga yuko abayobozi ku rwego rw'igihugu bagomba kuba bafite amashuri kaminuza isanzwe n'impamyabushobozi ya teoroshi yego cyangwa kaminuza kuba yarize afite n'amashuri ya teoroshi ibyo bikaba ku rwego rwo hejuru kumanuka kugera ku rwego ruyobora izindi ndatanga urugero rw'amatorero menshi muzi agira paruwasi niba paruwasi munsi yayo ifite amakanisa yego ubwo ni muri anglikani wenda n'abandi baporoso uwo nguwo kuri paruwasi afite inshingano zo kureberera ayo makanisa yewe itegeko rifite uburyo busobanutse impamvu
nukugira ngo arinde abayoboke kwigishwa ibitari byo kuko uwo muntu afite inshingano zo kubazwa ibyo we yigishije ariko nibyigishijwe n'abari munsi ye nicyo gituma itegeko ryanditse gutyo ntibikuraho uburyozwa inshingano cyangwa cyaha kuri wa wundi wigishije abari munsi nabo bagomba kuba bafite iyo mpamyabumenyi ya teoloji ntabwo ari ngombwa ku rwego iyo itorero ako ka branch ko hasi yego urabizi ko nk'umuri kiriziya gatulika hari ahantu hafite padiri mukuru ujyuza ariko hakagira umwarimu yego wigisha mu minsi isanzwe ibyo ukuri kwitegeko nuko abo bari ku rwego rwa yabayita bate ni santrali ntago ngiranga abasenga yo murabizi ntago hagomba kuba hari umupadiri buri gihe ariko agira igihe aza gutanga ya masakramentu mwavugaga yego kuri santrali kwikanisa ntago dusaba kuba afite kaminuza ariko padiri ushinzwe iyo santrali afite inshingano zo gukurikirana yewe hakaba n'inshingano abakwiriye kurinda kugira ngo hatagira ikosa rikorwa no kuyobya no kwigisha abantu bidakwiriye iyo atarinze abakwiriye gufata ibyemezo bihana kuva akimara kubimenya iyo ibyo atabikoze twebwe dushobora kubaza ku rwego rw'igihugu tukababaza inshingano ariko ntibitubaza no kubaza inshingano wa muntu uyoboye paruwasi cyangwa uyoboye santrali ugomba kuba afite amashuri yego ari naho itegeko ryahaye igihe cy'imyaka itanu mu nteko mu by'ukuri abahagarariye inzego z'amadini twari kumwe nabo tuganira kuri iryo tegeko baratubwiye ati rwose mu muduhe imyaka itanu nibo bayisabye niyo twe twasabye ine yego nka leta barangije basaba itanu uzaba tujuje ibyo azaba atara nicyo ni igihe gihagije umuntu kwiga kaminuza ni imyaka itatu yarageze hari benshi twanashima bashyizeho za kaminuza zigisha teoloji yes hari iriya kaminuza y'abangirikani hari kaminuza iba Kicukiro ya New Life izo ni kaminuza zashyizweho twari dufite nke zishyirwaho yewe banigisha abantu ariko hari abandi batagiye kwiga urusengero rurafunzwe ruhise rukemura ibibazo rwari rufite ni mu gihe kingana iki rushobora kongera gufungurirwa ngira ngo Maurice twari mu gihe cyo kugenzura sibyo iyo abantu barangije kugenzura baricara noneho bakanononsora ibyo basanze nabo ubwaba bagenzuwe bakaba barimo kwikosorera ibyabo ngira ngo hazabaho igihe kitari kinini cyane biterwa n'ibyo abantu batujuje nanone hakabaho igenzura hakabaho kureba ibyujujwe kureba ibyihutirwa bishobora kunozwa igenzura n'ubundi rigomba kurangira abantu bakareba ibyo bakuye mu igenzura turimo kunoza turimo kurangiza nta minsi ibiri cyangwa itatu igenzura ritarangiye nituva muri ibyo tuzasuzuma ibyavuyeyo nabo ubwabo ntibicaye barimo kugenda batubwira ibingibi twaburaga ngira ngo wumvishe pasitari ibyo yavuze ati iki cyo twakibonye iki kirimo kuza iki nacyo tugiye gushaka beto bari muri ibyo bikorwa ibyo ni iby'ingenzi ariko ndagira ngo mvuge ku kindi ibintu byigishwa abantu bibatesha agaciro bibanduza bibabuza inzira y'iterambere ntabwo bizigera bibona umwanya inyigisho itesha agaciro ni nk'iyi urugero ngira ngo Maurice nawe nyikubajije wayibona hari abantu bigishwa umuntu akaza akavuga ati buriya rero inka ihagarariye satani byigeze kubaho ubuhanuzi bwanze inka gahunda yagira inka igitangira noneho umuntu yavuga ati uyu muntu aguhaye inka ngiye byambayeho umuntu yarambwiye ati narose umukozi yarambwiye ati narose umuturanyi aduha inka ndavuga nti Imana ishimwe tunaturanye neza atari kuwe ntabwo ujya umenya iby'umwuka ni ngaho rero ati inka ihagarariye satani ndavuga se wa mukobwa we ko kera muri bibiliya numva bavuga ngo ingurube ihagarariye ibi ko bibagega bavuga ibindi inkijite ndarakara ndamwicaza ntabwo ibintu wabikuye ati ni ubuhanuzi ndamubwira wa mukobwa we noneho mbihuje nshubije inyuma nsanga ba bandi nyine bashaka kwangisha abantu gahunda z'agaciro gahunda zibarinda binjiye barabuza abantu gufata inka muri gira inka
zakabaye zibavura ukanayoberwa n'iki bibatera ngira ngo si imyemerere pe mu byukuri ntaga bari imyemerere kuko abafite imyemerere nyayo basengera abantu babo ngo bakore bazane n'ibyacu wowe ni ubuze umuntu udafite umwana udafite uko amugenza harimo ababuza abantu kwikingiza pe ukibaza tekereza iyo tutikingiza muri ya covid umuntu agahaguruka akabwira usengera ati ntimwikingize ubwo iyo myigishirije igihugu cyahagurutse cyashatse n'inganda zituma dushobora kurindwa hakabaho umwe muri twe ushobora kudufata ngira ngo covid yatwigishije ko bishobora gusaba ko ujya kure y'abandi kugira ngo barinde yego undi agahitamo gufata inzira yo kutaturinda ahubwo gushaka kudutesha agaciro ngira ngo haba hari ikibazo so hari abigisha bene ibyo hari abahanura bakanga abantu erega buriya kankubwira ikibazo aho kiri ikijyana abantu kanyarira gishingiye ku mana bababwiye ubu bugenzuzi buramara igihe kingana iki turimo gusoza muri iki cyiciro turimo gusoza mu minsi ibiri mu minsi itatu turaba tubonye tumaze kubona byose ahari hasigaye ni hake cyane n'ubundi twari twihaye igihe kitarenga ibyumweru bibiri tugenzure hanyuma dusaba abantu kureba neza ibyavuyemo ikindi buzatumarira ni ugusobanukirwa igitera aba bantu ni iki ikibatera iki ariko no kuganira nanone turaganira n'abayobozi b'amadini n'amatorero bavuye mu gihugu hose kugira ngo tubereke dore ibyo twakuye mu igenzo mwebwe ibi birababereye umupasiteri ufite chapelle runaka cyangwa se urusengero ruto ahantu hatanagera imodoka arasabwa gukora parking nawe ngira ngo ikintu gikomeye arasabwa kugira isuku isuku izengurutse umuntu hari ikintu gikomeye nakomeje gusubiraho kiri no mu itegeko ariko tubitekerezeho nibura ukwiriye kuba ufite ahantu ugize umuntu ugira ikibazo muri mu rusengero ambulance yaza ikahamukura dutekereze ku rwego rw'ubuzima bibaye ngombwa ko abo bantu haza kizimyamwoto ntibikabe ariko haza kizimyamwoto haza ambulance twigeze kugira urusengero rumwe inkuba irakubita abantu barindwi bapfiraho habamo n'abandi bakomeretse ngira ngo abantu bajye bumva birenze mu kuzana amamodoka yo guparika ngo mujye gusenga kuko buri gihe abantu batekereza mu kurinda abantu ufite urusengero ruri nka kanyarira musiga imodoka hasi mukazamuka imisozi mwambutse imigezi nta bwato burimo urumva risika aho iri bisubizwe na cya kindi icya mbere ni isuku bashobora kuhashyira parking bashobora kuhatera ibyatsi bashobora kuhakora ikintu cyerekana ko ari ahantu abakera bo ngo bahitaga hera ntabwo ushobora kujya hera uciye ahirabura urumva hagira isuku ikwiye ibereye abahatuye murakoze CEO havuguye mukwabu Musanze yavuzwe bwa mbere tunyarukire Musanze ne ubu turimo turazenguruka mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali tureba iki gikorwa cyo gufunga insengero zitujuje ibisabwa aho nkuko twagiye tubona zimwe mu nsengero zagiye zishyirwaho amatangazo agaragaza ko zitemerewe gufungura kubera kutubahiriza ibisabwa rero bimwe mu byo twagiye tubona basaba harimo kuba bashyiramo ibyuma birinda urusaku kuba izo nsengero zifite isuku kuba zifite ubwiherero n'ibindi bikoresho bitandukanye kuba nka hano hari amapa ve bya bindi baba basashe kugira ngo koko abaturage bagende ahantu hameze neza ariko ndi kumwe n'abamwe mu baturage ndagira ngo mwegere hano mutuganirize turi kuri televiziyo Rwanda mutubwire mwebwe byagenze gute ko babafungiye uregera hano udusobanurire twagiye kubona tubona ubuyobozi bw'umurenge buraje nkuko n'ubundi turimo twubaka hano batubwira ko baje kudufungira kiriziya turababaza tuti se kubera iki bati ntago mujuje ibisabwa hano ni mu byondo ni mu bitaka turifuza ko mushyiramo amapave tureba amapave rero yajya hano tubona bitugoye cyane bahita bakubitaho icyapa mbaha nimero za padiri mukuru wacu wa Ndera baradufungira baragenda yego ese mwebwe yo murebye mubona koko ibisabwa byujuje ntago tubyujuje cyane ko na kiriziya imaze igihe kinini turimo kwibakira kiriziya nshyashya namwe murabibona none murifuza iki twebwe twifuza ko kardinali yaza akatureberaho aho tugeze niba ari n'ubufasha baduha bakabuduha hanyuma kiriziya tukayuzuza vuba
tukareka gusengera mu hano noneho nayo mapave n'ibindi bikorwa byose badusaba tukabikora turi kumwe n'umusaza nawe asengera hangaha muze uratubwira mwebwe iki gikorwa cyo gufunga insengero ese murabona koko ibyo musabwa murabyuje bimeze bite ntabwo byuzuye ariko turi mu myiteguro yo kubirangiza kuko turi turubaka kiriziya nshyashya kugira ngo tuzabashe gusengera ahantu hakwiye n'amapave badusaba tuzatangire kuyashyira kuko amapave ntajyaho inzu itarasakara itarajyana no kurirenta none se babafungiye ubu ngubu muri bafunze turasaba ko haba ubuvugizi kardinali nawe akabimenya ku buryo bafungura n'abakristo bakaza gusenga bagatanga amaturo yabo tugakomeza kubaho bababwiye se ko babafungiye kubera iki ntacyo batubwiye na gitoya bavuze ngo ntibyujuje ibyangombwa ibyangombwa se mwebwe mubona bituzuye ni ibihe bavuga ko nta mapave dufite mu mbuga bavuga ko tudafite ibyuma bikumira amajwi yo gusohoka hanze ni ibyo batubwira none murifuza iki turifuza ubuvugizi nka televiziyo y'u Rwanda ikaba yatuvugira hanyuma bakadufasha bakadufungura murakoze nitwa Tuyishime Jide ndi umukristo w'Inyarugenge nsengera Kamuhoza ADPR twebwe icyo dusaba ubuyobozi by'umwihariko nka RGB ishinzwe insengero n'imiryango turagira ngo tuyisabe ese hari igihe bajya basohora amabwiriza mbere bakavuga bati insengero zigomba gukora zigomba kuba zujuje ibingibi umuntu akabimenya ahubwo wenda habaho gukora ubwo bugenzuzi bitewe n'ayo mabwiriza bakoze akaba ari bwo zifungwa ariko akenshi usanga kereka wenda nimba bimenyeshwa abapastoro ugasanga abo bapastoro ntibabikoze ariko ngewe simbivugira nk'ufite urusengero ahubwo ndabivuga nk'umukristo kuko uyu munsi wa none usanga muri cya gihe cya covid habayeho gufunga insengero bite abenshi baragwa kuko insengero zihari hari benshi bivana mu bwigunge bakajyayo bagasenga bakaramya bakahimbaza umutima wo kongera kugira ibyiringiro ntiyihe ariko iyi insengero zifungwa cyane kenshi mu bice bitandukanye bituma habaho icyo twakwita ubwihebe cyangwa se depression kuko abayumva nta handi ari bugena byaba wa wundi atanywa inzoga ugasanga yisanze mu nzoga undi agasanga yisanze mu biyobyabwenge rimwe na rimwe imiryango hari yuba kika kubera ko bagiye mu rusengero bumvishije ubwo butumwa bwiza bukiza aho ni mu mujyi wa Kigali Musanze ntago amashusho yari yangeraho ariko birashoboka mukanya gato turerekeza Rusizi umuturage hano aravuga ati bino birashutujyana none mu bwihebe bikanavugwa cyane biti biradutera depression kisange mu bisindisha kandi twari bantu bari kudufasha ari cyo mwababwira mbere ko tujya rukiri Rusizi yego ni byiza ko abaturage bamenya ko kwemera atari ikiyobyabwenge yego ntabwo bajya gusenga ngo ubwenge buyobe ahubwo kwemera ni ukubaho niba bafite ibyo bemera pe bakwiriye kuba barigishijwe ko kwemera kwabo gufite agaciro kubahesha agaciro cya kabiri ngira ngo navuze na mbere insengero zigomba gutekereza n'abayobozi bazo umuntu niba koko bamuyobora ntago numva ko yayoba ngira ngo urugero atanze ni urwa ADPR hariya muri uyu mujyi wa Kigali ADPR ihafite insengero zingana aho mperukira zingana n'utugari twose turi muri uyu mujyi 161 ngira ngo cyangwa 161 ubwo ahantu hari insengero 161 zingana uko zingana umuntu yawe uratahasengera niyo waba wafunze 50% yazo mfata icyo ngira ngo abantu bagomba no kugabanya ubwo bucucuke bw'abantu bw'ahantu hatoya henshi hasengerwa bakubaka neza bakubaka hajyanye n'igihe bakagabanya nyine n'utwo tuntu ahubwo bakagura ibikorwa bindi bifasha abaturage kutiheba ngo bajye gusenga nk'uburyo bwo kwihisha ni byiza koko imyemerere yafasha abantu kugira ingeso mbi bavamo uvuze ku mabranche y'itorero ariko reka turebe umubare w'amadini ari mu Rwanda dufite amadini angahe mu Rwanda amadini arenga imiryango ishingiye ku myemerere tuvuga muri rusange ariyo madini ariko urabizi hari ubwo bagira n'ibyo ababikira n'ibindi yego agera kuri 500 umubare w'insengero ariko aho niho ntashaka kujya neza kuko umubare w'insengero turi mu gikorwa cyo kuzinoza ngo tuzimenye ariko ADPR yonyine ifite insengero zirenga 300,000 na 200,000
abadventiste b'umunsi wa karindwi main yabo ifite insengero zirenga ibihumbi bibiri mu gihugu hose ubwo tekereza buri parwa buri diocese ya gatolika ahenshi nta bari munsi y'ibihumbi y'igihumbi na imisigiti imisigiti mperuka ari ndi bunoze neza imibare ari kwirenga 300 birakubwa kandi ubwo urumva simvuze rwa rusengero zazindi ibari rumwe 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 imibarire y'insengero zacu nuko imibare ntahizanye kuko dufite twari n'ubundi twari tumaze igihe muri bya bindi babazaga twari tumaze igihe dukora mapping icyo gihe tumaze kubabwira ko tuzagenzura twabasabye kudushyikiriza ku inzego z'idini kudushyikiriza ahantu hari urusengero n'abayobozi barwo hose iyo mibare nkubwira imwe nibyo twagiye dushyikirizwa baba no mu maforum yego umbrellas nako baba muri umbrellas umbrellas ni ihuriro ry'amadini abo izo umbrellas nazo twazisabye kugira ngo babandi ari urusengero rumwe ruri igicukiro rutagira amashami nibura nabo tumenye inzu zabo basengeramo turabazi ariko tumenye inzu zabo basengeraho mu aho ziri iki ari cyo kirukuri rwose ntibyaba bitangaje kandi ntibitangaje dufite insengero ziruta amashuri ari muri iki gihugu uko kuzifunga ko bishobora gutuma mu rugo hahinduka no gusengera ibyumba by'amasengesho icyo nicyo cya mbere ntabwo turimo gufunga insengero mbere na mbere gusa turimo kugenzura ko zujuje ibisabwa ariko ibyumba by'amasengesho byo birafunze ntabwo amategeko abyemera ntabwo ubuyobozi bubyemera kuko mu itegeko harimo ahemerewe gusengerwa ntabwo mu rugo rw'abantu abarutuye bashobora kuhasengera kuko nkeka ko abantu badasenga ku cyumweru cyangwa ku wa gatanu cyangwa ku wa gatandatu abaturanyi babiri batatu bateraniye mu rugo bakaza gusenga isengesho ntabwo ingo ari insengero ngira ngo icyo cyumvikane abantu batagira ingo zabo insengero kuko nibazigira insengero ibyo ntabwo amategeko y'iki gihugu abigendera inzego z'ibanze ubwo zirasabwa iki zirasabwa gukurikirana kugenzura no guhagarika aho bikorwa abanyarwanda ngira ngo tubibutse rwose gusenga biremewe ariko bikorwa ku buryo bwemewe n'amategeko murakoze Baudouin si waravuga ati insengero ziraruta umubare w'amashuri ibi bikorwa by'abanyamatorero ariko bituma sosiyete kominote itera imbere mubibona bishyirwamo imbaraga cyangwa hari ibyirengagizwa ya urakoze cyane ngira ngo n'ubushakashatsi bugaragaza ko amatorero n'insengero ari umufatanyabikorwa ukomeye ngira ngo nawe wa mbere wa leta y'u Rwanda mu Rwanda nibo siyo yavuze amashuri amavuriro barabyubaka ni byiza rwose ariko icyo kigamijwe muri iyi minsi ni uko ayo masengero afasha abantu kuzamuka mu iterambere mu myumvire mu bwenge mu bumenyi n'ibiki byose aho rero bipfira ni uko abavugabutumwa cyangwa abayashinga babishinga batagamije kuvuga ubwo butumwa babishinga batagamije ko uwo muntu azamura imyumvire ahubwo urebye ibikorwa biriho basa n'abasubiza bifuza ko umuntu agomeza kuba hasi bamubwire ko inka ari shitani bamubwire ko gutanga amaturo menshi ariko kujya hafi y'ijuru kugira ngo babone izo nyungu ikibazo rero kiravukira hehe kiravukira ku myigishirize ku mikorere y'abayobozi b'amadini nabo babwira nyeka mu by'ukuri nahoze mvuga kandi nahoze mvuga abagenzi banjye b'abanyamakuru bavuga bati ahubwo noneho gufunga amatorero n'amanisengero muri minsi bibaye indi business bibaye indi business urabizi ko bajya bavuga ngo amasengero ni business itatanga imisoro meza itagira audite amafaranga y'amaturo nta audite agira nta umenya uko akoreshwa nyeka ko nabyo igitegeko rigiye gushyirwaho bavuga bati rero igiye kuba business nshya kubera ko ubu ngubu abanyamatorero n'amadini bahise batangiye gushyiraho fundraising mutange amafaranga twubake amapave mutange amafaranga tugure umurinda nkuba mutange amafaranga tugure akuma ngo gasake ibisasu noneho bamwe ngo banabikomeje ngo ni icyuma gisake ibisasu mu modoka ariko ni utuma dusanzwe tubona ku mahoteli tubona ku mashuri aho imodoka yinjira bakanyuza icyuma kifite miruwari munsi bakareba ariko abanyamadini barimo babwira abaturage aho ngaho batangiye gukontribiwa gutanga imisanzu nkeka ko nanone ngira ngo RGB uko bigeze ubu ngubu cyangwa n'izindi nzego zibishinzwe bikwiye kubigenzura abo bayobozi b'amadini batajya gushyiraho ibyo biciro batajya gushyiraho amafaranga yihutirwa kugira ngo abantu bayatange ubwo ntibagiye kuzamura ibiciro ku muturage urakoze Baudouin unyibukije
abakristo bigeze gutanga amafaranga yo kubaka hoteli umukanya hari amashusho twabonaga y'ishantiye iri kubakwa yego na santrali isa nkaho rwose ari ya kera umuturage ntashobora kugira uruhare mu kubaka urusengero cyangwa se umutungo w'idini rye birashoboka ahubwo nibo babikora n'ubusanzwe nibo babikora kandi babikoze nta gahato babikoze badateshwa agaciro abenshi babikora nk'uburyo bwabo bw'imyemerere yego icyaba ikibazo ngira ngo botwe yavugaga niyo abantu babitegetswe urwo rugero utanze abaturage baragendaga bagatanga n'ibyabo bagafata ingwate kuko bari bashyizweho igitsure gikomeye cyane bisa nkaho mukuzuza hoteli bisa nkaho kutabikora bibatesha ubukristo ngira ngo akugaho tugateye gutyo ntabwo kemewe pe babishoboye babishatse ni uburenganzira bwabo nk'uko abaturage bashinzwe kwikorera ibyabo neza aho batuye bakahagira heza aho basengera rwose biterwa n'aho utuye ngira ngo wigeze unabona umuntu araza akakubwira ati twebwe dusengera muri iri torero kandi turi mu gikorwa cyo kubaka mudufashe icyabaye cyiza kuri ibyo ku banyarwanda ni n'uburyo bumwe bwo kwigira kuko akenshi ahajya hagorana ahandi nuko haba hari undi muntu ubaha amafaranga akabaha n'ibitekerezo akabaha n'uburyo bakwiriye kubigenza ukabona urusengero mu minsi itanu ruruzuye ariko warwuzuje ashaka abo banyarwanda baza kuzamo aho niho bigoranira abaturage babihisemo babishoboye batahaswe bakunze gusenga ariko ntibabona urusengero gusa ngira ngo ni cya kintu nsubiraho bakabona ishuri bakabona ibintu birenze kimwe kuko iri torero igihe ubuyobozi bw'akarere bubahaye urupapuro rw'ubufatanyabikorwa ruba rwemereye ngo gusenga ntacyo bitwaye rutubwira ko gusenga uwo mufatanyabikorwa ikintu gikomeye bemera nuko bamubona nk'umufatanyabikorwa uzabafasha mu myumvire y'abaturage uzabafasha mu iterambere uzabafasha mu kwigisha abana uzabafasha mu kwivuza ubundi nabafasha myumvire bagize myiza so umuturage rero kuba ashobora kugira uruhare mu kubaka itorero rye atabihaswe ngira ngo mwarabibonye amakiriziya menshi ubu twubaka muri iki gihugu abanyarwanda nibo bayiyubakira yewe harimo n'ishema ryinshi kuko usanga n'amashusho arimwo akoze kinyarwanda ngira ngo nabwo ni uburyo bwo kwigira gukomeye cyane abanyarwanda barimo kugira ariko ibyo mu gihe cyose babikora ntabwo umuturage agukwiriye kubikora we atagaciro murakoze twambuke tujye mu burengerazuba i Rusizi aho byifashe gute ngende umudivantiste twacu nawe twabimenye ejo aravuga ati guhera ku itariki nimuhagarike gusenga kubera ko twasengeraga hanze muri shitingi kubera ko turi mu nyubako turi gusakara ntabwo nyine twari dufite aho gusengera bega ubu rero uyu munsi niho twatangiye gusenga impande n'impande nuko mbega natwe twabisanze mbega wabonaga nyine bibangamye abenshi nyine hari bamwe nyine byabangamiraga ntibaze kubera nyine babonaga ari akavuyo mbega inyinshi usanga nyine nta bisabwa byinshi biba bihari nta bisabwa byinshi hari bya makarabiro ama utuntu twinshi byinshi ntabwo abenshi baba babyujuje niyo mpamvu niba ari byo bagendeyeho ntabwo tubizi ariko ubona nyine byinshi nyine ahenshi cyane nta bintu byinshi baba bafite ni byiza gusengera ahantu heza hameze neza bitewe nawe n'uburyo nawe umumeze ugomba kuba ahantu heza ugasengera ahantu heza hameze neza nk'abandi ubona ugutembera ukagera n'ahandi ukareba ko bameze insengero z'ahandi wareba n'uko basenga ukabona ni byiza nawe wabona aho usengera ukabona ntibijyanye n'icyerekezo cyaba usengera hari umudamu twe turi kumwe i Kigali ariko iyo aravuye muri ADPR ari mu irindi torero sinzi uko baryita abarimo ngo ajya ariko iryo torero sinarigezemo ariko nyine ubwo numvise ko i Kigali hari amatorero menshi nuko umwe akava muri ADPR akajya ngo mu rindi torero
amatoro ndasobanukiwe icyo gihe nari ndwaye ntabwo navaga aho nari nyine nari ndwaye ndi umuntu wicaye aho ngaho ariko nge natoraga ikibantu nkagenda nkajya gusengera muri ADTR njyewe nacyakiriye nyine kuko umva nyine gukora umurimo wabo kugira ngo bafunge izo sengero ariko numvishije ko bazifungiye ko ari ukubera icyorezo cyinshi cy'uburwayi njye amasuku ngenda yakunda ahantu hatari isuku nyine si ahantu hatari isuku nyine uba wumva bari heza ariko twe dufite n'ahantu hari isuku twawakiriye neza kuko turi gukora amasuku ku nsengero zacu covid itaraza imana yagajya ibitubwira ko insengero zizafunga bitewe n'uburwayi buzaba bwabonetse mu bihe bizaza ntabwo rero bidutunguye ni ibintu ibyo ngibyo bisanzwe ku muntu usenga we ntabwo bimutunguye wenda ku muntu udasenga biba bimutunguye ariko nkatwe dusenga ntabwo biba bidutunguye ni ibintu tuba tumenyereye twabyakiriye neza kuko impamvu twabyakiriye neza leta yacu y'u rwanda twifuriza ibyiza impamvu twifuriza ibyiza nayo reka nyivugeho ni ukuvuga ngo iyo habonetse nk'icyorezo leta yacu idutekerezaho twebwe nk'abaturage ikaturebera ibintu bidashobora kuduteza akaga ni ukuvuga ngo rero nk'iki cyorezo cy'ubushita kiriho nyacyo ni ikibazo kandi mu nsengero iyo abantu bagiyemo ari benshi umuntu akazana nk'icyorezo ari umwe ashobora kwanduza abantu benshi iyo ni impamvu igaragaza ko twebwe iyo badufungiye nk'insengero bidashobora kuduteza ikibazo wenda aba ari ikibazo ariko ntabwo aba ari ikibazo cyane hari ibyo baba barebyeho bishobora gutuma zifungwa kandi twebwe nk'abaturage nitwe biba bifitiye umumaro hari abasengera ku misozi hari abasengera hirya no hino hagiye hatandukanye ariko nanjye nk'umuturage nk'umuntu utekereza mbona ibyaba byiza ari uko twajya dusengera mu nsengero ndi umuntu utekereza kuko nge ndi umuntu utekereza ibyaba byiza ni uko twajya dusengera ahantu hemewe niho dushobora guhura n'icyorezo cyaza na leta yacu ikamenya uko igikumira kuko tuba turi gusengera ahantu hazwi kandi hazwi na leta hazwi n'abayobozi leta rero twifuriza ibyiza ntabwo ijye itwifuriza ibintu bibi njye ndabishima cyane ndabishima ni iby'agaciro ubyo nacyakiriye rero ntago mbega muri njye nabyakiriye neza ntago nabyakiriye neza n'ahandi numva n'abakristo tuba turi kumwe bumva n'icyo cyemezo ntago mbega birabakira neza kubera ko abenshi byaradutunguye abenshi byaradutunguye mbere ku bita umuntu abyakira biva kure twe aho ngaho ni rusizi ati byaradutunguye turagana ku musozo siyo ubugenzuzi buzahoraho hari igihe runaka buhagarara bukazagaruka bizajya bikorwa gute kuko umuturage aravuga ati biradutunguye birasaba ko mubabwira ko bizagaruka cyangwa hari igihe runaka bigeraho bigahagarara icya mbere ubugenzuzi buhoraho kandi bugomba guhoraho abambere bakwiriye kubudufasha ni abayobozi b'amadini n'amatorero ubwabo bakajya bahora bisuzuma babwira n'abaturage ibyemewe kuko ngira ngo mvishe hari umuturage wavuze ngo ayo mabwiriza akwiriye kuza mbere iri tegeko ririho guhera 2018 ninde ushinzwe gufunga urusengero ubifitiye uburenganzira urusengero nk'inzu yego muri iki gihugu tugira abantu bashinzwe kubahiriza ishyirwa mu bikorwa ry'amategeko yego ngira ngo ahasuwe hose ba egizegitivu b'imirenge n'amatsinda y'abandi bakorana nibo bagiye gushyira mu bikorwa icyo gikorwa ngira ngo urabyumva ni nacyo gituma bitwa ba egizegitivu kuko bashinzwe gushyira mu bikorwa ibyo amategeko ateganya twebwe nk'urwego rw'igihugu n'izindi nzego dukorana twibutsa abantu amabwiriza tukibutsa ibyo amategeko asaba iyo bibaye ngombwa ko iryo dini rihagarikwa cyangwa rigakurwa mu madini akora muri iki gihugu urwego rw'igihugu rw'imiyoborere nirwo rutanga icyo cyemezo abatazabasha gukurikiza ibyasabwe urugero hari nk'abantu bafite ishantiye y'urusengero ari cyubakwa kandi ubona ko santarari basengeramo ishaje bakaba niba batujuje iyo nyubako batazabasha gufungurwa bizagenda bite
azabanza buzuza inyubako azabanza buzuza inyubako hafunzwe inzu z'insengero ngiranga abantu bayobora n'amadini bakwiriye kugira ubushobozi bwo gukoresha uburyo n'amahirwe bafite erega ngirango n'umubare bafite ntaga ari ngombwa hose ko bawugira buriya twabonye iriya centrale ariko ntugire ngo hari birometero bitanu cyangwa bitandatu biri hagati y'indi ihari uharwe n'ubwo usanga abantu bava kure kurusha aho baturanye yego bagomba nabo kuganira n'abakristo babo niba bahaye agaciro abo bakristo nta shyano ryaguye ishyano ryari ryaraguye abanyarwanda kujya babyuka buri munsi bakajya gusengera ahatemewe ahadakwiye niba hafunzwe kubera ibintu kanaka bituzuye niba inzu yafunzwe kubera ibintu kanaka bituzuye iyo nzu ntishobora gukora itujuje ibisabwa arushaho kuvuga ati ibisabwa byose narabikoze ariko ntibankinguriye imiryango nararenganye ndasabwa ruswa inzego z'ibanze zishobora kwisanga mu gukurikiza amabwiriza ariko hakazamo nanone no gutanga akabahasha kugira ngo ibintu bigende byihute iyi ruswa mushobora kuba uburyo bufite uburyo kimuzayikurikirana inzego zisanzwe zikurikirana ibyaha mu Rwanda zirahari yego gutanga ruswa no kwakira ruswa ni icyaha imbere y'amategeko yacu yego birumvikana rero uko byagenda kose ntago ikibi gikosorwa n'ikibi abazagerageza kubikora amategeko azubahiriza ejo twasanze abari bafungiwe n'ejo bundi hari hamwe habiri abantu bahagurutse bihubu basha bajya gufunga bajya gusyingira abo bantu barimo kubajwe inshingano kuko nanone ntiwajya urenga ku mategeko uko ubishaka uko ubibonye yego Baudouin dusigana n'iki niki gikwiriye cyete byakirite urakoze icyo ngira ngo cyete kwe kwakira nuko hakenewe kubahiriza amategeko uri kora mu gihugu wese agomba kweza amategeko akoreramo igihugu ko arimo ibyo birakenewe kandi hakenewe nanone ubwisanzure bw'umunyarwanda mu myumvire yanjye nuko asengera ahashaka ariko hamuhesha agaciro nk'uko siyo yabivuze kandi agasengera ahantu hatuma we bimuza bizamura imyumvire bituma atera imbere ahubwo icyo nanone narengiye nagize gusabiramo ngo mvuge n'abagenzi b'abanyamakuru mu kwivuga bati harimo ikimenyane ikimenyane kiragwanywa gite siyo yabivuzeho ko hari amategeko arwanya ruswa hari amagira byose bigomba gushyira mu bikorwa ariko baravuga ati iryo tegeko niba rigiyeho rigamije gukosora koko ribe rigamije gukosora rikiri ibintu mu buryo akavuyo kavemo kugira ngo ubuntu wabwisanzure byaterambere twifuza cya gihugu twifuza cy'umuntu atekanye kandi afite ubwisanzure kibeho koko amategeko yubahirizwe rero nyeka ko nuko ngira ngo bikwiye muri inkundu ririmo amategeko inzego z'ibanze zikwiye mu by'ukuri kwirinda kurenganya kubahiriza amategeko kuko yanditswe kandi yose akubahirizwa ku buryo bungana kuko barabaza uvuga ati hari isororero nzi duhuje kondisiyo zidafite nta muvugabutumwa uhari ufite ibyangombwa ntabwo rifite ibyangombwa ati twe baradufungiye twe abandi babafungira nkeka rero ko mu by'ukuri ibyo bikwiye ko abantu bubahiriza amategeko kandi bose bakarenganira imbere y'itegeko murakoze mu munota umwe CEO njye baramfungiye runaka ntibamufungiye izi kweri muraza kuzi ibi bibazo muraza kubyakira gute murabikemura gute hariho inzego turimo gukora n'uburyo turimo gukora ngira ngo nabibabwiye ko tugiye kurangiza kwa kugenzura mu buryo bugari yego hanyuma dusesengura ibyavuye mu igenzura iryo sesengura rizaduha neza ibikwiriye kunozwa mu kugenzura ariko n'ibikwiriye kunozwa nyuma y'igenzura ariko abantu bareke kwishyira ku minzani itari ngombwa niba hari utarafungiwe atujuje ibisabwa ukwiriye kudufasha ahubwo wakafungirwa ntiwumve ko wewe guhesha uburenganzira bwo gukora nawe utujuje ibisabwa urabazwa inshingano zawe bwite niba bataragera kugomba kubazwa inshingano nk'uko wazibajijwe wijya mu guhangana n'ikitari cyo hangana no kuba ukora ku buryo butemewe n'amategeko yego nuriya nawe yewe ni mugenzi wawe mubwire ko atakwiriye gukora ku buryo butemewe n'amategeko igihe tuzaba abarinzi b'indangagaciro zacu twese no mu madini ubwabo buriya rwose umbrella zabo zikwiriye kuba arizo zijya muri ibyo zikabwira umuntu ziti sigaho sigaho uradusebya sigaho uratesha agaciro abanyarwanda sigaho ntabwo ari uko dukwiriye gukora n'abakristo ubwabo n'abandi bemera bakwiriye kubwirana sigaho bakavuga batari kwa hantu twinjiye ko ari mwobo turajya he ku Rwanda n'imihanda yarubatswe n'ibindi byose turajya he mu mwobo turakora iki mu mwobo ko dushyira ubuzima bwacu mu kaga
turashaka iki mu mwobo yego mugenzi wanjye Titiyeri nanguriza iminota 3 hari akabazo kaje kihuta hari amatorero ashobora kubwiriza ubutumwa bugaragaza kwigomeka ku mabwiriza n'ingamba za leta hari ryavuzwe hano mu bice bya Kibagabaga sinshaka kurivuga izina ariko ubutumwa bugaragaza kwigomeka ku ngamba za leta aba banyamadini bo mu bategeka iki murabategeka iki amategeko asaba iki amategeko yacu avuga ibyo tudashobora kwihanganira nk'igihugu nabo bantu baba baratubwiye uko bazasenga hatari mu ibyo by'amacakubiri hatari mu ibyo bitesha agaciro abanyarwanda hari tutari mu kwigomeka umuntu wigometse ku mategeko iki gihugu kigira uburyo bwo kumukurikirana nicyo gituma hari izo twahagaritse hari izo twebwe twanditse inzandiko zifatika zibabwira ko tubahagaritse gukora mu Rwanda abo twahagaritse gukora mu Rwanda nuko twari tumaze igihe kinini tugenda tubagenzura tugasanga biratuma abanyarwanda bacikamo ibice tugasanga biratera amakimbirane menshi tugasanga abantu barasubizwa inyuma aho gutera imbere ubu ngubu byo ntituzabyihanganira itorero rishyashya cyangwa se umuryango ushamikiye ku myemerere ubushyashya hano mu Rwanda byasaba iki bisaba ibintu bisaba kugira ibyuzuye bisabwa n'amategeko uvuga ngo bagomba kuba bafite inyubako yuzuye bagomba kuba bafite inyubako yuzuye yujuje ibisabwa bagomba kuba bafite ubufatanyabikorwa n'akarere bagomba kuba bafite amashuri asabwa kuko cyagihe cyo cyagihe cyo kutubahiriza amashuri cyararangiye yewe uretse nibyo guhera 2018 ibyo nibyo byasabwaga n'ubundi yego murakoze cyane Ustaka Itesi ni umuyobozi mukuru w'ikigo RGB nicyo kiri gukora ubugenzuzi reka kandi nshimire na Bodwe ni coordinator muri Pax Press